Wenda buriya. Hari ibintu nakubwiye. Tugiranye ikiganiro numva ameze nk'uri kunkora mu gikomere. Mu gikomere se kandi? Waje hano uri umukozi cyangwa ufite icyo upfana n'umugore wa hano? Geza, wagira gute? Nyine yaragukoreraga, gukorera. Gukora ni ibintu bisanzwe. Geza. Siniyozaga ibyombo. Chérie. Basanze umwana w'umukobwa. Umwana w'umukobwa? Yego. Basanze umwana w'umukobwa uri na envelope. Yego. Wenda buriya. Hari ibintu nakubwiye. Tugiranye ikiganiro numva ameze nk'uri kunkora mu gikomere. Mu gikomere se kandi? Yego. Abayikise umukobwa ni muntu ki utumye yongera kwibuka bira bintu cyere karamo mu byukuri ikigamijwe nta namuzanye arara mu gikari wamuzanye yego aragenzwa n'iki se umuntu so mu bice mu magambo twavuganye yambwiye ko ashaka kuba umukozi wacu ariko bitewe n'ubuzima bwe uburyo nyine ukuntu agaragara nibyo yifuza ushobora kubigeraho impungenge ariko numva amateka ye numva iki ntekereza ku kuntu utajya ukunda gukoresha abakozi b'abahungu nako nari mvuze agira ngo abakozi Chéri, wivunika ibyo nibigarura wivunika arashaka akazi se yego nyine nari mvuze ngo utajya ukoresha abakozi b'abahungu kubera kubitekerezaho cyane ndavuga ni kwa kundi utajya ukoresha abakozi b'abakobwa ndibaza se umukozi w'umukobwa ashobora gukora mu rugo rwacu bigashoboka Chéri, umva nkubwire wihangayika hari ikintu ahubwo nakubwiye Chéri, uzi ko ntwite what Coco. Ndishimye cyane. Yoo. Urishimye? Cyane. Urishimye? Ahubwo. Karamo. Nari natekereje kujya kuzana mama. Ariko kumuzana nyine nagomeje kumva ko mama na telefone agira iriya. Bambwira ngo inzu yaraguye buriya nubwo nari ndi kuvugana n'uriya mugabo nari mfite gahunda y'uko ndahita ngira gute njya kureba mama
sinzi niba se banze miriri nyenda yose racyanga nkore mishati yonyine cere tenambare uzana umubyenye cyo kingenze hindura ishati kandi kindi ese uwo mukobwa cere banzugire nawo bikora uko byumva kuri umva uko bimeze nta kibazo none se agiye ko umukozi wacu nta kibazo nta kibazo sumva ikibazo mfite nako ne gisubizo nta kibazo cere rero ntako ntandeye mu bintu by'abakozi kumva shobora kuza niba ari nyira nzagira niba ari nyira amaze tayambye nago ngeze nyine umuntu tutse mu cyaro imirimo azayishobora yo Kigali ameze nk'abasirimu murebye nyine arasa nawe ariko ikizina yambye we yitwa ntago mbese iri muri nyira nzigira nyira nzagira uzanyira ibintu biraho ntazi ubwoko bwabyo naze n'umuntu ahubwo se cyere ariko iyo nambye ko imyenda ye ngo bayize sinzi niba uraza kugira reka nze murebe cyere mubwira z'ibyo byiboreye mana ndagushimiye cyagushimiye ko uyu mugabo yemeye ko mwiste kandi ibyo uyu mukozi ariko nawe ibyo uyu mukozi nabyo kambire umukozi mama so nyiranza niba ari nyiranza genda uvugane na nyakubuja noneho umuntu uvugane utazajya gukoresha nawe makuru witwa nde bakwita nyiranzage bakwita nyiranzage niko we bakwita niko witwa niko nitwa iwanyu ni hehe kurusoma kurusoma ngai cyara tuvugane nikoze niko se nyiranzage no muntu akurangiye hana kazi oya amarehe manda genda nde gusakisha nyina ahantu ari bipango ntandenda mu mwana papa hariya ushoboye gukora iki se ntacyo wumbira ibintu byinshi ushoboye gukora iki nakopa na mesa na teka niyo mwa mfite imodoka yewe nayoza nje byose nabishobora Yesu umuntu aza mu kazi nukora umunsi umwe no mu kazi gahoraho naho zabaranye byere gikapoye n'imyenda ubona hano imyenda nitunga babiri ku mugozi ngiye ne mabuja yarampaye ndi ubungubu ndimo ndamba rero bihangana hano ntabwo nakoresha umuntu abanje kurebena yinjiza ko byarakomeye shere ndagwereke ibyo byawe n'uwo mukobwa muraza kubijyamo nagiye none tuvugane ndaje tubusubiremo ako nta kibazo ako kiri koko niho rero ngo ngo namwere kuraza ubwo ni nakoze aho Kazi.
mwana wa ko nabonye uza hano bakunze na urumukoze cyangwa umugore wo hano muraziranye ese wanyu ni hehe mwana wa ese ugira ababyeyi Waje hano uri umukozi cyangwa ufite icyo upfana n'umugore wa hano mbwira umuhungu wanjye we ntaho muziranye mbwira sha uturuka hehe ugira ababyeyi mukesha ugeze aho ngaho Geza aho ngaho nyere y'urukumbaza nyeshu ubundi urukumbaza iki wowe wowe amaye akazi aho ngaho ariko se abana b'ubu mwabaye muti nari nkubajije neza yego ko nyagasani ahubwo se bakecu bikije mwabaye ute igihe wambarije ubundi bakecu mwabaye ute sinyiranza Ninde muntu ugomba gupfa muri urugo. Umuntu ugira gute? Ugomba gupfa muri urugo. How? Ukigira ngo re mugore mwiza, ninde muntu ugomba gupfa muri urugo? Nta muntu ugomba gupfa muri urugo. Koko si? Ako ni gutya. Eh, usko na wasanga ari ugiye gupfa? Njewe? Yego. Ariko se mubaze. Ntabwo twaje nkubwira ko umugabo muri urugo yapfuye urwubaza ngo ninde ugomba gupfa ninde ugomba gupfa umugabo yapfeke ngo ninde ugomba gupfa. Eh? Asun uravuze ngo umugabo mu rugo yarapfuye yarapfuye uru rugo abone nta mugabo rubamo nabonye mu rugo nta mugabo rubamo rugo yawe yapfuye mari na mukozo nsanga yapfuye nari mari ntabwo byibuka ko kumara urugo rufite umugabo nta mugabo nsubire uwo nari nzi yarapfuye umva umugabo wanyu yarapfuye uru rugo rufite umugabo ibyo si bihagije okay ndumva udashaka kumbwira amakuru neza nkubwire ubwo reka nkureke ahubwo mbwira uko bimeze ahubwo mbwira ngo nanjye ngomba gupfa ndi kukubaza ni umugabo wawe yarapfuye bambwiye ko yapfuye umva ngeze aho ngaho mbwira ibikugenza uru rugo rufite umugabo ibyo bihagije nimba udashaka kumbwira nk'uko nkubajije it's okay bye Ugiye gupfa ngiye oya Mahuja umeze gute se none se unanjye ndi kuzamuka gutya ngiye hejuru ingiyi ndi kugenda gutya ngiye hejuru yongeye kwaba bihiriye ndi gutya ndi gukomeza umuhanda hano gutya hasi urahaza izi nzira ndazizi njya nzinyura nta kibazo amakuru se amakuru ni meza ese kumiruka muba hirya harya si hirya iriho gutya yego aratwara havuye dusiga tubanga mwarimutse mwarimutse hase niwe mutuye niwe dutuye hayi nkada none se umugabo wese ameze gutya umugabo wanjye yarapfuye yarapfuye sha ntabwo nari nzi ko yapfuye karimu yarapfuye yarapfuye ntabwo nari nzi ko yapfuye pe nyine nanjye nakomeje kubashakisha mu wahirya iyo ngiyo ubu ngubu nta mugabo ugifite twarahavuye ahangana n'udusigeto biteze meze neza amakuru ze amakuru ni meza kundi aba usigaye ameze neza se aha ni iwanjye wazana ahangaha ni iwawe simera uko ukorera hari ahirya ukoreye umumabuja se ntibakorera kuri kadogo hari ahirya Geza aho ngo agira gute
Ne yaragukoreraga gukorera gukora ni ibintu bisanzwe gezaho se niyo zaga ibyombo niyo zaga ibyombo se niyo kimana igira neza sha ha baba Data wawe se n'uzaza kurongora umugore wa boss azaza kumugira umugore se ibyo ugabanya ubugambo se nyine kumva wazanye ubugambo bwinshi ngo nyine yengirwe y'umugabo cyangwa umugabo ni wawe akabikora uyu karanga wowe ndiro ko banze kuzana abahungu uzana indegera z'imbwano mu nzira niko bishaka boss nsoka hata vuba vuba nini ntago munsi nakubwiye ngo nsohokera mu nzu ntago munsi pe ndavuga kangaha uri cyane ushobora kunsohokera mu rugo ukubaza uri cyane kunsohora ushobora kunsohokera mu rwamuhungu mu mitungo yande ndakukikaraga chef ndakwiyame uza amategeko ahana kuvogera urugo rw'umugabo ko wishaje urwanda nta mugabo arutadata mu runo rugo eh ndakwiyame reka uzamusanga mu gasiba hanare ahambye mwirimbi cyapfu hano uru no urugo rw'umugabo kwino kugiza ukanzu gasona ubugatika kwanza ubundi nyere kwenda ndo gukingura cyakase urakeka ibyo ngi byabigira ngiyeceke eh ngiyeceke ega ntago nkuze ceceka wangegera ngo wanda kwiriya le
Uyu mwana utaramara n'icyo uratangiye kuzana gaba mu nzu yanjye. Bose nokureko. Kuzana umugabo akamfata mu ijosi mu nzu yanjye ngiye nubatse. Nokureko Imana bose. Ngiye naje kwishakira ubuzima ngiye uriya muhungu ntaho muzi. Iminsi itatu maze kwemesa imenye uriya muhungu. Bose mbabara nokuri ku Imana pe. Akuzi ko abantu mwibagirwa vuba. Bose mbabare. Ejo mwana nkubwira ngo ucinge igipango byarakunaniye. Umva ni inshuro ya mbere bimbayo. Nibwo ngerabwa ko uzanyirukane bose mbabara ndakwinginze ntabwo nzongera. Kuzana wabagabo baza kumfata mu ijosi kugira bakanguramo umwuka. Bose mbabara pe naje gushaka. Okay noneho baranyishe ngaho agenda wishime. Bose ngaho mbabaramo imbabazi. Nabwo ndi sa. Yeah. Cewe urawambwiye ngo ndi mu rugo mutanitegura so. Cewe akenshi muri iyi minsi ndi gusa nk'umuntu ukora amasaha make. Urabizi nge ntumwayo ntabwo bisaba kugira aba ari gahunda kabisa. Ariko nizere ko gahunda imeze neza. Ntugire ikibazo ibyo ngibyo byo. Ahubwo se. Uyu muhungu nabonye mbona ndamuzi. Wabonye nzi se. Eh. Hatya si nigeze na gucaho gucya ni imodoka ajya kubiziba mu misi cyagiye yayinda rivuye mu birombe kuzana amabuye. Eh, hariya nigeze kuhanyura cyane. Nyamanyura nduwinaha. Kabane se sa. Ya. Bose ushaka kumbwira ko gahunda yose yo ntugire ikibazo. Nge ntumye ni nkuko uba wigiriyeyo. Eh. Eh, gahunda rwose dore yo. Uvuga ngo umuzigo nyine. Ni tayari. Aha. Aha se by'umuntu wapfuye aho biziho. Wa mupapa wanga. Wa mupapa wanga yarahamba bagepe. Yaratubabaje. Ariko urupfu rw'ibamba narudasobanura. Yaratubabaje rwose. Ari mwaka. Uriya mupapa yari impfura. Yari impfura rwose. Ari gahunda ko. Nta kintu wamushinza. Mana yanjye. Wa mupapa yari impfura yari gahunda ko. Yo mwibutse. Mana yanjye. Ah, mano, essa comida é cheia. Essa é a praia.